nguko rero uko umuhango wo gushyingura Kizito Mihigo uri kugenda kano kanya dore ko agomba gushyingurwa kuri wa gatandatu abasore rero bambaye amakoti y'imikara ndetse harimo n'abantu inshuti n'abavandimwe ndetse n'abantu bo mu muryango we wa hafi nibo rero bari bitabiriye iyi gahunda yo kumusezeraho bwa nyuma ubwo bamujyanye aho twakwita nkiwe niho rero habereye uyu muhango wo gusezera bwa nyuma kuri uyu muhanzi w'ibigwi uyu muhanzi ndetse abenshi bafata nk'intwari Kizito Mihigo. Kizito Mihigo rero yagiye amenyekana cyane cyane ubwo yatangiraga kuririmba akiri umusore mutoya ubwo yigaga mu seminare asa rero guhura na nyakubahwa Perezida Paul Kagame abasha kumufasha kujya kwiga ibijyanye n'umuziki. Kizito rero ubuzima bwe muri makeya yabukomereje mu gihugu cy'Ububiligi niho yabaye cyane dore ko ariho yigiraga ibyo bijyanye n'umuziki wa classique. Ari nako Kizito Mihigo akunda gukina umukino wa karate nk'uko tubikesha BBC dore ko yaje no kugira umukandara w'umukara kubera ibyo gukina karate. Ibyo rero byaje kumuha icyo bita discipline ikomeye cyane mu buzima. Kizito rero ubwo yagarukaga mu Rwanda yagarutse ari mu cyunamo ahita anakora n'indirimbo yahumurizaga abantu rwose babuze ababo muri genocide. Indirimbo rero yatumye agenda amenyekana cyane. Guhera ubwo rero Kizito yatangiye kugenda akora indirimbo nyinshi cyane zirimo izisa na mitima ubwo yagendaga afasha abanyarwanda kuruhuka no kongera kwiyumvamo yuko bagomba gukomeza ubuzima bakareka guheranwa n'agahinda. Nyuma rero nibwo Kizito Mihigo yaje gutangiza proje yo kujya azenguruka ahantu hari abantu benshi bagiye bafite ibibazo agenda abigisha ubumwe n'ubwiyunge no kubigisha amahoro ngira ngo yaje gushinga fondasiyo yiswe KMP asaba n'ikiganiro kuri televiziyo y'u Rwanda ndetse akananyuzamo akajya kuganiriza abantu bakoze genocide n'abanyabyaha batandukanye bari muri za gereza agerageza kureba ukuntu yabasana imitima. Nyuma rero Kizito nibwo yatangiye kumvikana muri politike ubwo yaje kuba yafatwa kubera gahunda yari arimo za politike abantu benshi batazi ukuri kwabyo neza ariko yaje gufungwa igihe kitari gito kigera ku myaka igera nko kuri itandatu yose. Nyuma rero aza kurekurwa kubera ya discipline nyine yakomeje kugenda agaragaza ndetse na nyakubahwa Perezida Paul Kagame yaje guhitamo kuba yamufungura baramurekura. Ubwo rero yaramaze umwaka hanze yarafite ibikorwa byinshi ahugiyemo gukora indirimbo nshyashya zigiye zitandukanye no kuba yarafite proje yo kuba yashaka umugore dore ko yari ingaragu ari nako agenda afasha abana bakiri batoya kuzamura impano zabo za muzika. Nibwo rero hatunguranye inkuru ivuga yuko Kizito yashatse kwambuka umupaka akagana i Burundi kandi abantu byari byitezwe yuko bategereje ahubwo ubukwe bwe. Hashize iminsi itatu afashwe na polisi tugiye kumva twumva ngo yiyahuye. Ngubwo rero ubuzima bwa Kizito burangiye vuba kandi yari agifite igihe cyo kubaho ku myaka ye 38 ubuzima bwe rero naha bwarangiriye. Reka noneho turebere hamwe niki abantu dushobora kwigira kuri Kizito Mihigo. Niki cyiza yakoze ni nikihe kintu tutamwigiraho. Ibyo kumwigiraho rero ni byinshi cyane kuko yari umuhanga mu muziki yarazi kwandika kandi yarazi kubana n'abantu akamenya no gukora ibihangano bye neza cyane birimo ndetse n'inyigisho ugasanga yakoresheje ikinyarwanda cyiza kiboneye. Gusa wenda ibijyanye na gahunda yari arimo za politike niba ari ukuri koko nawe cyangwa se niba ari ukuri koko izo gahunda nta n'umwe twagira inama yo kuba yajya mu bintu nk'ibyo
cyangwa se niba koko yariyahuye na numwe twagira inama zo kuba yakwiyahura ariko nanone ntago bikuraho ibikorwa byiza umuntu aba yaragiye akorana cyane ko yagerageje guhararira icyo twakwita amahoro urebye nibwo butumwa yari yaraje kugeza ku banyarwanda kuko igihe cyose Kizito Mihigo yagiye aririmba amahoro ubwo rero abenshi ntago bumva ukuntu yaragiye mu mitwe y'iterabwoba kandi imitwe y'iterabwoba ari yo kubuza abantu amahoro na cyane ko abenshi bari bamenyereye inspiration ye yo kugira ngo habeho amahoro mu Rwanda ariko nanone ntago umuntu yabitindaho burya umuntu ni mugari Imana yonyine niyo iba izi ibiri mu gituza cy'umuntu umuhango rero nuko uri kugenda ugenda nyamuneka mwebwe mudukurikiye nitukomeza kugenda tubona amakuru agiye atandukanye turagenda tuyabagezaho gusa kano kanya itangazamakuru hirya no hino ku isi ibihugu bigiye bitandukanye biri kugenda bisaba yuko hakorwa autopsy cyangwa se gusuzuma umurambo wa Kizito bakagenda bamenya neza icyamwishe nubwo batarabasha kumvikana neza ariko ibihugu birimo nka Amerika ibihugu bigiye bikomeye n'imiryango ikomeye cyane iharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nayo ubwayo yagiye ibasha gusaba yuko hakorwa autopsy ikozwe n'abazungu kubera yuko bavuga yuko iby'abanyarwanda bashobora kuba batabyizeye neza ngayo nguko rero amakuru yacu naya ngaya kandi amakuru yacu nakagaruka ubwo rero nitubona andi makuru yisumbuyeho turaza kuba nayo tugenda tuyabagezaho murakoze.